ruvuga ngo izi nkuta nta zari ziriho izi ntazo ruvuga ngo uru rwaru rugirwa portail yari portail ifite grillage zimanutse nta gari yari iriho ifite grillage zimanutse hano ku buryo iyo wabaguraho ku muhanda warebagamo hariya imbere warebagamo imbere ku buryo abasirikare ngira ngo aho nari mpagaze hariya muri nza muri rompwe nahise mbona abasirikare ahanga ubwo ruvuga ngo bamaze kwica abantu hari abantu bishwe barabaza leta babarunda hangaha barakabarasira hangaha abandi bakabarunda hangaha abandi bakarunda hano umuntu uza muri ano marembo ya Karoli Rwanga ko ni portail nayo nta yari ihari ni ukuvuga ngo rero baraharundaga ku buryo wasangaga aha hose nta hantu ho gukandagira hari hahari yari imirambo na hano hose ari imirambo nubwo mubona hashasha amapave naho hari huzuye imirambo y'abatutsi bari bishwe igihe 94 kimwe na hano kuri no portail ya Karoli Rwanga kujya aho hari agakiosque nta gari gahari uvuga ngo hose bari bahapanze iyo mirambo ku buryo yari myinshi cyane nuvuga ngo hano bageze aho barayihuzuza birarenga birenga ubugome twabonye icyo gihe nuvuga ngo hari huzuye imirambo myinshi cyane ipanze ku buryo abone gari nk'amasteri bapanzeho hano kandi ari abishwe nyine ari abatutsi bishwe ibi byumba uko bireba birakenga nyine kubera ko ari igihe cy'abanyeshuri ariko nuvuga ngo twebwe tuhahungira igihe cy'1994 byari ibyumba abanyeshuri bari baratashye hari muri vacances hanyuma duhungiramo hano tuba muri ibi byumba nyine by'amadoritwari y'abanyeshuri nuvuga ngo byaba ari ibyumba byo hejuru byaba ari ibyumba bya hano hasi hose hari huzuye nta cyumba na kimwe kitarimo abantu nuvuga ngo icyo gihe nyine harimo abahigwaga mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda 94 nuvuga ngo yaba ari ibyumba byo hejuru byaba ari ibyumba byo hasi kwakoze ku buryo buri cyumba cyose cyabaga cyuzuye ku buryo abantu bageze aho baba benshi ariko nta bararaga hano muri ino mbuga hano hasi nta bararagamo nuvuga abapadiri bari barakoze ku buryo ibyumba byose babiha impunzi zari zabahungiyeho bigeze ubwo batanga n'ibyumba byabo hariya muri kuva yabo ariko ni ukuvuga ngo aha hose mubona ibyumba byose byari birimo impunzi z'abatutsi bari bahungiyemo muri kiriya gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi igihumbi kimwe 1994 njyewe aho nararaga nari muri nomero ya 10 niho twari turi ari njyewe Cecile Musoni na Françoise na Tante Anisia na Hakizimana Jean Marie Vianney umubyeyi wacu na Kayitana Emeregisi muhagararanye aho ngaho uvuga ngo twe twari dufite icyumba cyacu turimo tungana gutyo nta bandi bantu turi kumwe nabo kuko twe twahageze imbere y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana wari perezida wa Repubulika mbere y'iyo hanurwa ry'indege h'icyumweru kimwe tumeneshejwe n'uwitwa Katumba wari perezida w'interahamwe hariya mu Biryogo ariwe amaze kwicwa apfuye niho twabonye mu yo guhita duhunga duhita direct tuza amahanga bivuga ngo twebwe twageze hano ari twebwe ba mbere binjiye muri kino kigo cya Collège St André igihumbi kimwe 1994 ibyago birumvikana ntago ari amahoro nahungaga ni ukuvuga ngo ari umubyeyi wanjye Hakizimana Jean Marie Vianney yarahiciwe ari abandi bantu bari bari hano b'abatutsi barishwe ni ukuvuga ngo hano hanze nuvuga ngo abo bateremo za grenade mo imbere abadakomeretse biruka nkabaza hano hanze badushyira hano hanze twese nuvuga rero twari twugarijwe mu by'ukuri ku itariki cumi n'eshatu nibwo bateyemo hano muri Collège St André niho ahangaha hari habaye nyine mu icuraburindi nta bundi buhungiro twari dufite ntaho wabona wakwiruka njya nyuma y'inokoreje kuko abasirikare bari barangije kuyigota yose udafite hantu na hamwe wahungira ahandi ni ukuvuga ngo kuri ibi byumba ntago babice mu byumba gusa ngo bateremo amagrenade abantu babeho cyangwa barokokeremo gusa nuvuga ngo barahapfiriye iyi mbuga nubwo nitere nyine y'abanyeshuri kubera izi dorotwari ariko nuvuga ngo basohoyemo abantu bose babashyira ahangaha muri ino mbuga babicaza hasi nyine cyabara bamwe bagagara undi bakicara ko hari harimo n'ababyeyi bafite abana ni ukuvuga ngo ni amateka adashobora gusibangana mu mitima yacu cyangwa no mu mitwe yacu nuvuga ngo ahangaha
barahiciye ntago ruvuga ngo barabashoreye bose bajya kubicira hanze oya babiciye mahanga mu kigo hano cyinse ukore batutsi yarabaye kandi yarateguwe batazababeshya ngo ntigeze tegurwa yarateguwe kandi rakorwa ubwo rero muri make ahanga kino gice cya dorotwari nicyo nshobora kubivugaho ahandi wenda ndi bugira cyo mbabwira ni hirya turimo tugenda kuko inzira karuvariyo kiriya gihe njye w'iminsi ijana yanshiriyeho ntabwo ari hano gusa aha tugeze ni hasi ahari agashyamba nuva ngo iyo avuga muri dorotwari z'abanyeshuri aha mpagaze nuva ngo izi pasiparume ahaya amapave ari hano imbere mubona ukugurutya ha betonye ntago ariko byari bimeze nuva ngo hari itaka ari mutubuye harimo utwatsi twagiye tumeramo harimo agashyamba karekare ibiti birebere nk'ibi ngibi ku buryo niho nanyuze ntandukana n'ababyeyi twari kumwe njyewe ndaza nkomeza ahangaha nahira utwatsi n'umuti nari nshyiriye uriya mama Frida ni yitwaga n'umugore wa kanyamahanga batuye hariya kuri 40 kuri iriya nzu ya etage yari amahome icyo gihe nuvuga ngo yaje yarafatanye mu mihogo arwaye atabasha kugira ikintu atabasha kugira ikintu harya none tante Anizia arambwira ati manuka mu byatsi hari ibyatsi biri hano mutubuye ati wahiremo umuti w'utwatsi urandaranda tuvunyemo kabiri tuvamo ibara ry'amata atanyuma udushyire fratiri aviti aducishe kuri kwiziniyeri aguha amazi yatwo n'utwo twatsi uzane tumuhe noneho tumukube mu mihogo ku buryo niba ari amazi niba ari amata dushoboye kubona tubashe kugira ikintu tumuha abasha kumira vuga ngo yari amaze iminsi atatu muri tuwarete ariho yihishe iwe mu rugo yarifungiye n'umukobwa we Solange muri tuwarete iwe mu rugo yaratugezeho muri icyo gitondo rero ameze nabi yuzuye amazi ibitenge bitose ari sari ukuntu rwose ku buryo ubona ko koko ari umuntu wari waraheze muri tuwarete ahantu ni ukuvuga ngo aha niho naciye inzira yose hanyuma nahira utwo twatsi maze ukora utwo twatsi ndushyira mu ipantaro y'igitenge nari nambaye ku mifuka yombi niyambare n'udukampambiri none gukomeza iyi nzira uko imeze naragiye ndagenda ngera hariya ibendera riri imbere ya shapere hariya ntujyanye mu gice cy'abapadiri kuko ku izina nibo bari bazifite nyine twebwe nubwo twarahanga ariko nta makwizina twari dufite nuvuga ngo mpageze mu iri shyamba hari nari maze kurenga intera ndende yo kuva ku ishyamba ngaruka hano no kuva hariya ku ibendera njya mu gice cy'abapadiri niho hambereye hafi kuhirukangira cyangwa kuhahungira noneho ubwo nari maze kubona Collège St André yose imaze kugutwa n'imbunda n'abasirikare icyo gihe noneho ubona ko noneho twatatswe nta handi hantu turi bahungire tubacikira nuko nko byangendekeye bituma nkomeza urugendo rwaho nari ngiye kurenza uko nakazanye utwatsi nkahita ntuzana ahangaha kuko hano hari hamaze kumbera kure ni icyemezo nafashe mu by'ukuri ntagishije inama cyane umutima kuko nabonaga imbunda ukuntu abasirikare bose bariya bameze gutyo ubona ko bategereje nk'akantu gato cyane gusa akabaha sinye ariko sinye barindiriye kugira ngo umwe aha abandi imbarutso yo kugira ngo bahite binjira mu kigo batwinjirane ndumva aricyo mpibukira ni amateka adashobora kunsibangana mu mutwe nuvuga ngo baranyirukankanye ndirukanka ntabwo nari nzi ko nasiga abasirikare kuko sinanarigize niga imyitozo yo kwirukanka ndabacika icyo gihe ninjira mpita ninjira muri senyenge turi busanga hari hirya muri kira gice cy'abapadiri mpita ninjiramo gutyo ntandukana na tante Anizia ntandukana na Françoise na Emere Gis Kofi nuvuga ngo turatandukana kuva icyo gihe kugeza igihe jenoside yarangiye kugiye sinongeye kongera kubabona ukundi ni ukuvuga ngo icyo gihe Collège yari yabaye imirambo utabona ahantu ukandagira kuko hano hari impunzi nyinshi hari abatutsi bishwe benshi ku buryo ntaho wabonaga upfa gukandagira ngo ugendagende ukeka kugenda ukandagira nko mu byatsi wenda cyangwa se mu bihuru gutyo kuko habereye ibara ntago ruvuga ngo babishe babapanga neza bagira gute woya uwo mwanya ntawe wari uhari
barishe baragenda hanyuma ikindi numva nibukira aha hantu nuko ntago twihishe hano gusa no kuvuga ngo mese ya Leonze hano muri chapelle imaze kuhabera no kuvuga ngo twishyize hamwe nk'urubyiruko padiri yamaze kuduha go ahead ati abashobora kwa mwahunga muhunga bashobora kuba mwakwisha ukundi kuntu mwihishe kuko amakuru namaze kwamenya yuko tugiye guterwa tugiye kwicwa ati tugiye kwicwa washobora guhunga washobora kugira ukundi kuntu yihisha abikore mbese yarabaye nk'ahaduhaye go ahead aha twaraje turahagarara n'abandi bana b'abasora aho ngaho muri yo korodoro turahagarara turavuga tuti koko ubu tuzatega umu ijo sibateme umu amaguru bacagagure turibaza ese ubu koko tuzabyemera gupfa nkimbwa twumvaga natwe nk'urubyiruko nk'abantu bari bakiri bati icyo gihe numvaga nta mpamvu kugira ngo twagombaga kwirwanaho nyine nkuko aratubwiye ati mwirwaneho mbaye go ahead ni mushaka guhunga muhunge urumva noneho turaza dufunga inguni yahangaha dufunga inguni yahangaha turavuga tuti reka turebe strategy dushobora gukoresha ntabwo ari uko nta mihoro twari dufite nta macumu cyangwa imyambi twari dufite urumva twatekerezaga nyine nk'urubyiruko rukiri urubyiruko rutoya niho njambwira n'aba bana nti bajye bagira ishyaka ryo kwirwanaho bajye nabo ubwabo bajye inama yo kuba bakumenya uburyo bwo kwirwanaho twahakoreye akanama gato cyane k'iminota mike cyane dufata n'umwanzuro uko abantu bakuze tubarekera hejuru mu etage bakifungirana mu byumba navuga tuti rero twebwe nk'abantu bakiri batoya dufite imbaraga twe guhagara ngo baze bacagagura abantu mo kabiri bagire gute dufata ingamba yuko tujye kurundarunda ibirundo by'amabuye hariya nuvuga ngo ntago twabirundiye ahanga ntago twarindiriye ko bagomba kuza binjira nk'abinjira mu mazu y'iwabo baje kwica abantu twe twafashe ingamba yo kuvuga ngo turunda ibirundo by'amabendaza kuberekaho twagiye kubirunda hanyuma nyine twitegura intambara niko navuga twitegura kwirwanaho nubwo nta ntwaro twebwe twari dufite z'intwaro nk'izo bo bari bazanye ubwo nari mbivugiye igice cya mbere cy'intera mwe cyabanje kwinjira kugira ngo baze kuturwanya noneho buriya nitugera hirya nibwo mbereka aho ibyo birundo by'amabuye twari twagiye tubishyira kuko twatoraguyemo amabuye ahangaha nuvuga ngo ahangaha niho twakoreye misa niho ihabereye misa yabatirijwemo umwana wa w'umupapa John hano hepfo kumumena nuvuga ngo yaramaze nk'icyumweru avutse hanyuma basaba padiri yuko yamubatiza nuvuga ngo niho mese ya Leonze yabereye ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane ku mugoroba iyo mese iba mu buryo speciale iba mu buryo amajwi adasoka hanze cyane mu buryo bw'indirimbo twaririmbye icyo gihe zari indirimbo z'amajwi ari hasi kandi adusaba ko tuzimya n'amatara tugakoresha amabuji icyo gihe bazanye amabuji menshi abariyo ducana mu mpande hose no kuri alitari asoma mese n'ubwoba bwinshi n'icyuya cyinshi kibira niho nababwiye mu buhamya yuko nabonaga ari nka Yezu ari Getsimani Padri w'Imana Jean Chrysostome niwe wa icyo gihe niwe wasomye iyo mese noneho mese mu by'ukuri katiyusha igisasu cya katiyusha kigwa hano ni ukuvuga ngo mese ntiyarangiye yabaye mese y'igice ariko deja umwana yari yarangije kubatizwa ndumva twari twanahagijwe aduha penitensiya ya rusange amaze kuduha penitensiya rusange twese turasohoka bucece nta uvugana n'undi nta usuhuza undi nta ugira gute buri wese agenda muri mu kadoratwari ke agomba kujya kurara nuvuga ngo naho nyine hari harimo izindi mpunzi no kuvuga ngo nta hantu bari basize batashye batafunguye imiryango ngo impunzi zibonaho zihungira nuvuga ngo aha rero naho bari barimo nuvuga ngo abari aha ngaha twebwe nuvuga ngo twararagamo hariya aha naho harimo abandi bari bahungiyemo nyine uvuga ngo nta cyumba na kimwe kitari kirimo impunzi hano ku buryo abasagutse aha ngaha nibo bahawe ubuhungiro mo hariya mu gice cy'abapadiri noneho
none ahanga harumva niho harutubuye twinshi cyane nuvuga ngo niho nari ngeze nibwo naje kubona ko urabona ko yuhagaze hano ni muri centre nuko uvuga ngo iyo uri hano ni muri centre ubureba hano ku gice cya portaye ku buryo interahamwe zabaga ziri hariya zabonaga umuntu ari hano zaramubonaga noneho aha hirya hari broke hano hari broke hari ukrotire y'imiseke n'intuza na donc nta gemvye zari zihari rwari urugo rushaje ku buryo iyo warubaga uri hano uturuka hari abarakurebaga abavuga bari ku muhanda hano ku mumena ko hari barriere ikomeye y'umugabo witwaga Viane wari intera hamwe ari president w'intera hamwe noneho uko ngi uko mpagaze hano mbona irakote ya hano ku mumena kuri stade y'umumena kuri kino kibuga kiri munsi hano hari urugo rw'imiseke mbona abasirikare n'imbunda bameze gutya nkubise amaso hariya mbona abasirikare n'imbunda bameze batya nkubise haruguru kuri portaye ndavuga ikigo cyose cyarangije kugodwa nta krotire nuva ngo krotire yari ihari ariko ari imiseke ibiti bishaje by'imiseke uva ngo iyo watambukaga hano muri koleje uwari hanze hariya yarakubonaga nawe ukababona nuko noneho rero ni ukuvuga ngo ahangaha niho najugunye kama mbiri nari nambaye nzikuramo noneho ndirukanka nuva ngo kwirukanka gusubira hariya nambukiranya agashyamba njye ku mabroke yacu twari turi hariya hambereye kure mbona ko ahafi yanjye ari hano ku gice cy'abapadiri hano nkura muduka mpambiri ndusiga hasi umuti nari mfite mu ntoki ndawujugunya ariko nsigara niwo nari mfite mu mifuka y'ipantaro nari nambaye niko kwirukanka nirukanka ngana hano mu gice cy'abapadiri noneho nigeze kuvuga ngo amabuye twarundarunze tubanze kurwanya igitero cy'intera hamwe dore twayarunze urabona hano kuri no ntuza kuri iyi parking hariya urabona ko yugiyemo imbere ni parking y'imodoka nuko nuva ngo twayarunze kuri kano gastari kari hano haruguru tugenda dukora ibirundo by'amabuye amabuye manini ariko rimwe uri butera umuntu rwose ukumva niburi teye mu mutwe riramukomeretsa byanze bikunze nuvuga ngo noneho twari turimo abana b'abasore baba professeur imo hano hari harimo abana baba jeune b'urubyiruko nyine bafite imbaraga niho nigeze mbabwira umbaza icyo kibazo umbaza utese banza nareba babwiye mu buhamya bwatambutse uburyo twabanje kwirwanaho ntekereza ko n'abantu bo mu bisesero impamvu hari barwanisha amabuye cyangwa n'ubona wenda n'uko agasozi kabo kari hejuru nabo babanje kwirwanishaho n'amabuye natwe rero hano wagira ngo nitwe babikopeyeho twanze gupfa nk'imbwa kuko twaricaye turavuga ngo ntabwo tugomba gupfa nk'imbwa twegeranye ibirundo by'amabuye abambara inkweto zifunze bambara izifunze urumva agena nifite udukamambiri ko ntiyanaramenyere kwiberamo hano urumva narahafashe nk'iwacu nyine turunda ibirundo by'amabuye ahangaha hanyuma abajene abakecuru abasaza b'intege nkeya tubabwiye mwebwe muzamuke mu byumba mufunge ntagire uwo dusanga hasi ntagire uwo dusanga hanze mufunge ubwo ni ukuvuga ngo twari twiyemeje nyine ko nitwe bagomba guheraho bica cyangwa natwe tukagira ubwo twirwanaho noneho bya biruro by'amabuye twe kumwe n'abana b'abasore nibwo bagiye gushaka abasirikare abasirikare nibo bagiye kubashaka baraza mu masaha nk'abiri yonyine gusa nibwo twagiye kwira tuva twirutse ruva koleje yose bayigose noneho nta hantu turi buhere urumva imbunda ni nyinshi ntaho turi buhere twongera gufata amabuye ubwo twe twatsimbuye icyo gitero cy'interahamwe tugira ngo birarangiye nabo ngo padiri atubwiraga baje kutwica tugira ngo birarangiye tunisubirira hariya muri za dorotwari aho twari turi tunasubira dusanga ababyeyi noneho ubwo uwo mama tante yamuhaga amata akanga kumanuka nibwo yambwiye ngo nimanuke nze nahire twatwatsi ngire gute nze nzane umushyire ku ziko hariya kwa padiri furatiri atumutekera dutogose nzane amazi ashyushye yatwo n'utwo twatsi mbizana aho ngaho mu kuza urumva amasaha yari amaze gushira nk'abiri twumvaga umutekano hari twumvaga nta kindi kibazo kindi kiri bukurikireho cyangwa se gihari ntago nari nzi ko abasirikare deja barangije kugutakoresha kuko yari icecetse wumva ahantu hose hatuje nuko
nibwo noneho abasirikare bonge binjiye noneho baraza mu kwinjira ikigo kiba arme noneho njyari uko ngeze mahanga hamaze kwahira twatwatsi tw'umuti nari nshyiriye padiri fratiri avite kugira ngo aduteke ntuzane nk'umuti dushyire Frida niyo mateka nibuka ahangaha cyane iyo mpageze kabisa urumeza runza mu kumubiri wose ndwumva ko ntago bijya bimva mu mutwe maze kwinjira hariya twinjiriye aho kuri iyo portaye nini yinjira muri kuva ni muri hano ni muri kuva y'abapadiri n'ukuvuga ngo nahise nkatanza hano abari bankurikiye binjira bakomeza gutya bazi ko ndimo kwinjira mwari yamazo abareba hariya bayoberwaho nciye noneho nge nahise nkata mpita ninjira muri kino cyumba nagize amahirwe nsanga kirafungwe donko nta rufunguzo rurimo wende iyo nza kurwana n'urufunguzo cyangwa se wenda ndi kurwana urugira ukinze aho barahise bamfata koko noneho narinjiye niho nasanze bo padiri fratiri aviti yarataraba padiri icyo gihe aviti barifika n'ubusa narabibabwiye noneho abahita kingura irobwe ntikinga ntituratewe noneho dutewe tugiye kwicwa n'abasirikare none ntabwo ari hamwe n'abasirikare bagiye kutwica noneho ni kane ni benshi ni mbunda ni nyinshi bafite ntihitukinga yese akigashyira mu rufunguzo harimo imbere harimo chambre none mpita ninjiramo ahita nyinjiza munsi gitanda ahita amanuraho amakuvureri ubwo uruva ngo yari yakinze nawe hitaza yita yinjira munsi gitanda atwikiriza kuvureri nuko noneho nuva ngo ahangaha naharaye ijoro rimwe ku ijoro rya kabiri nibwo yavuze atariko reka njye muri ariya mashuri rino shuri riri hano njye kureba ko haba hari abandi bantu abandi bana baba bahari ndebe situation iri hano hanze uko imeze hama ndaza nkubwire noneho kinga njye ntago ndi bukinge wowe soko kinge ugendere situation iri hanze ngo ageze hanze kubita n'umuvu wa marasaro ngiyagaruka yirukanka n'ubwoba bwinshi nyine tayo ngiyaragaruka hamarabwira ngo hari ahirya hari ahantu azi hari icyumba cya stock ngo nagira amahirwe akabona urufunguzo rwaho ari fungure amaze agaruke kuntwara ajye kumpishayo nubwo buryo yagize gute yarasohotse aragenda ajya kureba icyo cyumba asanga agira amahirwe asanga imfunguzo zacyo zirahari ni paralele na kwizine kuko iyi yari kwizine ubu wenda byarahindutse simbizi winje muri uyu muryango naho nyine winje muri uno muryango harimo stock icyumba cy'ari stock kirimo ibyumba bitatu ibindi iyo winjemo imbere harimo ibindi byumba bibiri nanone aho hari harimo amakese ya Fanta y'abana bakoresheje muri anniversaire yabo ya St André imyaka 30 noneho harimo ibifirigo harimo za firigo zapfuye zitagikoreshwa noneho aho ngaho niho yakinguye abariho ampisha ni naho na Emerance na Frida yagiye kubazana arabazana abashyiramo hariya ahangaha tugeze niho hari umuryango winjiraga muri stock noneho iyo stock yarimo ibyumba bibiri muri ibyo byumba bibiri niho yanzanye arampisha noneho asanga na Emerance na Frida yagiye kubazana nyuma baza bansangamo hanyuma noneho abasha kuduhisha aduhisha ahangaha agiye mvuye aho ngaho niho twamaze amezi yose kugeza mu kwezi kwa gatandatu niho twagumye kugeza mu kwezi kwa gatandatu aha tugeze icyo gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 niho imirambo yari irunze hano hose ahangaha nuvuga ngo izi nkuta ntazari ziriho izi ntazo nuvuga ngo uru rwari urugi rwa portail yari portail ifite grillage zimanutse ntagari yari iriho ifite grillage zimanutse hano ku buryo iyo wabaguraho ku muhanda warebagamo hariya imbere warebagamo imbere ku buryo abasirikare ngira ngo aho nari mpagaze hariya muri rompwe nahise mbona abasirikare ahangaha ubwo uruva ngo bamaze kwica abantu hari abantu bishwe barabaza leta babarunda ahangaha barakabarasira ahangaha abandi bakabarunda ahangaha
abandi bakarunda hano umuntu uza muri ano marembo ya Karoli Rwanga ko ni portail nayo nta yari ihari nukuvuga ngo rero baraharundaga ku buryo wasangaga aha hose nta hantu ho gukandagira hari hahari yari imirambo na hano hose ari imirambo nubwo mubona hashasha amapave naho hari huzuye imirambo y'abatutsi bari bishwe igihe 94 kimwe na hano kuri no portail ya Karoli Rwanga kujya hari agakiosque nta gari gahari uvuga ngo hose bari bahapanze iyo mirambo ku buryo yari myinshi cyane oya barabazamuye baraza babicira amahanga babarasira hanga babicishije amasasu simbizi ubwo niko babitekerezaga kuko ntagaruva ko mu imbere naho batahabiciye barahabiciye mu imbere no mu byumba barahabiciye kimwe na hano muri paruwase ya Karoli Rwanga inyamirambo naho barabiciyemo abantu mu imbere mu kiriziya ariko noneho ahaho niba bwaruye kujya berekana hari byakozwe kubera inzugi z'abaga ziriho wenda bari hanze batabonaga imirambo uko imeze nuva ngo hano bagezeho barayuhuzuza birarenga birenga ubugome twabonye icyo gihe nuva ngo hari huza imirambo myinshi cyane ipanze ku buryo nagari nk'amasteri bapanzeho hano kandi ari abishwe nyine ari abatutsi bishwe icyo gihe cya 94 ikintu umuntu adashobora kwibagirwa ntagavuga ngo niyo waba umaze imyaka 100 niyo wagera 80 iri rembo ntago twaryibagirwa naryo mu mateka yakorewe abatutsi mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 aha ngaha ahano tugeze ni ku rwibutso rwabaze genocide yakorewe abatutsi 1994 1994 baguyemo no muri kiriziya ya hano hanyuma imirambo yari iri aho ngaho kuri uwo muryango ngo ku iryo rembo rya St André hano niho bashoboye kwifashisha bacukura icyo babashyiramo nuvuga ngo bahakuwe bajyanwa ku rwibutso rwa genocide rwa Gisozi wenda isomo twabibonamo nk'ikigo cy'abihaye Imana hanyuma nka kiriziya nk'urusengero dusegeramo twese nk'abakristu cyangwa mu yandi matorero yenda atandukanye isomo twabonamo nuko abagerageje kuhahungira bari bahizeye ubuhungiro bari bizeye kuhakirira nk'uko amateka y'abacu ba kera ababyeyi bacu batubyara bagiye batubwira uburyo bagiye bahungira muri za misiyone kandi zikubahwa ku buryo bahahungiye bararokotse ni muri ubwo buryo n'abahungiraga aha ngaha bari bahizeye ubuhungiro nyine kuko kumva ingoro y'Imana cyangwa ikigo cy'abihaye Imana bose bumvaga ariho abuhungiro buri koko nk'uko mu myaka yatambutse ababyeyi bacu bajya baduha amakuru n'amateka badusangiza amateka twumvaga ari ahantu hatinyitse cyangwa hari igitinyiro cya nyagasani ku buryo nta muntu wavuga ngo arinjira na grenade azatera abantu bari mu kiriziya arinjira imihoro n'intuza na ntamungano z'umwanzi atemagura abantu bageze mu ngoro y'Imana wumva twese twumvaga nyine ari ahantu hari igitinyiro cya nyagasani abantu bagomba kuhubaha ariko ibyo byari bire bya 94 igihe by'umwaka 94 muri genocide yakorewe abatutsi nuvuga ngo iby'igitinyiro cyangwa ibyo kubaha ingoro y'Imana byari byarenze abantu ba wagira ngo abaye nk'ibisimba ukumva ingoro y'Imana nta kivuze donc bari bayambuye agaciro ingoro y'Imana ya mbere bambuye agaciro ni umuntu ni ingoro muntu kuko Bibiliya itubwira ko ingoro y'Imana ya mbere ni umutima wawe bo ubwabo bari barangije kuwiyambura barangije no kuwambura abo barimo kuza kwica kwa kubambura agaciro n'ingoro z'Imana rero zubakishijwe amatafari nazo bari bazambuye agaciro zari zifite icyo gihe kugira ngo agaciro kagaruke nuko tugomba kwiyumvamo ko ingoro y'Imana ya mbere ari umutima wawe wowe ubwawe ukabanza ukihagaciro cyangwa kwisubiza agaciro warangiza ukanibuka ko niba ingoro z'Imana zarubatswe zikubakirwa twebwe abantu twagombye kuziha igitinyiro cyazo no kuziha agaciro kazo noneho ntagire indi genocide izongera kuba yatinyuka kuhabera cyangwa kuba yahakorerwa cyangwa n'ikindi kibi cyose si kuvuga ngo ikibi gusa ni genocide n'ikindi kibi cyose tukamenya ko agaciro ka mbere ari Imana ituye aho hantu ari Imana iyo ngoro y'Imana ituyemo tugomba kuyiha agaciro nk'abakristu kandi tukayiha agaciro nk'abantu
numva tugomba kuzuba hero tukubaha ibigo by'amashuri y'abana niho turerera niho tu abana bacu niho biga iyo warangije kwambura ikigo agaciro ikigo abana bawe bigaho nduva ngo waritangikaje bwa bumuntu bwawe bwagombye kukuranga ndumva ari cyo nshobora gusorezaho nukwihesha agaciro ka tugahesha agaciro n'iby'Imana duhaye kuyobora yaduhaye gutegeka ibiri ku isi byose tugomba kubitegeka rero tubihana agaciro kabyo kuko Imana biduhaye kugira ngo ibashe kudufasha natwe kandi tubisigasire ihorere mami horere mami horere ihorere mami horere mami horere jangi horere ma oh ihorere Jesus.